urukundo rwanjye rwa mbere episode ya 10. Episode ya 9 y'iyi nkuru yasize duhishuriye ko Bunani atigeze yibeshyira ubwo yabwiraga uyu mukobwa utugezeho ubuhamya ko ari umusinzi. Ngira ngo muribuka ko ubwo Runera yari agiye gusezera Bunani yasanze uwo musore yasinzirijwe n'inzoga yari yanyoye. Twasubikiye aho yatubwiraga ko yavuyeyo abonye ko agomba gushyira mu ngiro inama za se. None se yaba yaragize aho kumvira ababyeyi be maze agatandukana n'uwo musore yari yarakunze? Komeza wumve ubuhamya bwe. Ubwo nari maze kuva mu kabande nahise nerekeza mu rugo, rwose numvaga umwanzuro wo kwitandukanya na Bunani namaze kuwufata. Nabonaga imico ye ntawe yazahurira n'iyanjye. Nabonaga gukurana nawe bisa nko kuzirika ihene nziza kumbi. Nari mfite inzozi zo kuzaba umuntu ushimwa na benshi, kandi ibyo numvaga kubigeraho bizansaba gukora ibikorwa by'ubunyangamugayo. Kwirinda kugendana n'abanyangeso mbi byari mu bizamfasha kugera ku byo nari niyemeje. Nimugoroba data atashye ahise ahitira mu cyumba cyanjye, nuko ahita yegekaho urugi. Icyo gihe yasanze ndi gusoma igitabo, yahise aza ahagarara hafi y'aho nari nicaye, nuko arambwira ati: Orune, ndifuze ko iki cyumweru kirangira agendewe nta kibazo dufitanye. None si papa, njyewe mfitanye ikihe kibazo nawe koko? Orune, Karame, uzi neza ko ntakwanga. Buri gitondo haba mu bukonje bwinshi cyangwa mu mvura y'amahindu mbyuka nitegura kujya mu kazi, kuko manzi gukeneye kurya, kwambara, kwivuza, kwiga ndetse no gutegura ejo hazaza hawe na barumuna bawe. Sininubira ibyo bikorwa mbakorera kuko ni inshingano zanjye. Uretse ibyo kandi mfite inshingano nk'umubyeyi zo kukurinda ibibi uko byaba bimeze kose n'aho byaba biturutse hose. Ariko rero rwose rukundaniza muri izo nshingano zanjye. Mwana wanjye, ntabwo ni nkwiye kukubuza gukurana n'uriya musore ngo nurangize ubyirengagize. Papa, ibyo mumbwira byose ndabyumva kandi niyemeje kubumvira, kuko nzi ko nta kibi munyifuriza. Rwose mbijeje ko ntazongera kuvugana nawe, ndetse mbasabye imbabazi kuba natumye mugira ikibazo. Mwana wa, nanjye kera nkiri mu myaka nk'iyi yawe hari ibyo ababyeyi banjye bajyaga bambuza gukora, ariko nkarenga nkabikora. Ntabwo natindaga kubona ingaruka zatewe no kutumvira ababyeyi banjye. Rero sinifuza kuzumva nyuma yo guhura n'ikibazo runaka, ahubwo ndifuza kumva utarahura nabyo. Twakomeje kuganira, akomeza kungira inama nyinshi ku buryo yavuye aho mu cyumba cyanjye namaze kwanzura ko ntazigera nongera no gutekereza uwo musore. Nyumva akadomo rwa bwacya ari kuwa gatandatu, wari umunsi w'ikiruhuko aho mu rugo. Mbere y'uko menyana na Bunani wabaga ari umunsi mwiza kuri njye, kuko nararyamaga nkizigura. Ariko icyo gihe nka saa kumi z'urukerera zageze nkikanuye ntarabumba amaso basi n'iminota 10. Icyo gihe sinari ndi gutekereza ku masomo maze iminsi niga, ahubwo nari ndi gutekereza ko nshobora kuba nabeshye data, ko nshobora kureka gukururana na Bunani. Rwose naribonaga ko ibyo data ambwira ari byo. Gusa imbaraga zamfasha gushyira mu ngiro inama nagirwaga na data nari nazibuze. Bwaje gucya nuko ngoma mu buriri. Nka saa moya sinzi ukuntu numvise urugi rwo ku irembo ruvuga, nuko ndungurukira mu idirishya mbona ni Bunani disi azanye amata. Icyo gihe noneho nabaye nk'umuntu ubonye ibyo kurya imbere ye kandi ashonje, ariko akaba azi ko ibyo biryo aramutse anabikozeho yahura n'ibibazo bikomeye. Nararebye mbona ni hahandi byose ni urupfu, nuko ndabyuka nca mu gikari njya kumutegerereza inyuma y'urugo kuko niho yacaga. Icyo gihe nanze ko Jacqueline wa mukobwa wabaga iwacu umwe wakundaga Bunani yaza kumbona, ugasanga wenda bibaye ikindi kibazo. Bunani yaje kuza nuko atungurwa no kunsangaho inyuma y'urugo. Yahise ambwira ati: Urune, kuri hano muri iki gitondo. Nahise mufata ukuboko nuko mwegeze hepfo y'urugo ku buryo umuntu uri mu rugo atari kumva ibyo mubwira. Nahise mubwira nti: Buna, rwose ndakwinginze mfasha. Mu by'ukuri kubaho ntabwo ufite ibiri kungora, kandi na data ntabwo yifuza ko mvugana nawe kubera ko namubwiye ko unywa ibiyobyabwenge. Gusa ntabwo azi ko ari wowe, ahubwo azi ko ari Claude. Noneho niyo mpamvu bamubujije kuzongera kugaruka hano? Nabyo birashoboka. None rero rwose nyemere ureke kunywa inzoga ndetse n'itabi maze twibere inshuti. Ariko se sinakubwiye ko byananiye koko? Rwose ndagerageza
ariko bikarangira nongeye gusomaho. Orune, rwose nanjye ntabwo nshaka gukomeza kugendana nanjye kuko byaza gutera ibibazo byinshi. Ihanganire ko ntekerezaho na gato. Mbese umfate nk'umuntu udashobotse, ahari bizagufasha kumva ko nta kamaro na gato naza kuzanira mu buzima bwawe, ko ahubwo mu gihe waba ugendana nanjye wazaho uruhangayitse kandi si cyo nkwifuriza. Kuko wakwihanganye ubona, ni ukuri nshobora kuba ngukunda, kandi kukureka sinabishobora. Rwose wankundiye ukabireka. Ntabwo nabishobora. Nahise mvukama ndamutakambira, ari nako ndira nti nyaboneka waca inkoni isamba ko nanjye atari njye ari umutima wanjye ugushaka. Gusa yakomeje kumbwira ati ibyo nsaba sinabishobora. Yahise ansigaho nsigara ndira arigendera. Nyumva akadomo rwa ntukicwe n'irungu.